Rwanda, Abanyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda muturiye igihugu cy'u Rwanda, twugarijwe n'icyorezo coronavirus kandi gituye n'amahanga hose hose kirahari icyo cyorezo coronavirus. Mpuzamahanga uburyo kiyamereye, kiri kwica abantu benshi, kandi tugomba gukurikiza ibintu bikurikira: gukaraba intoki neza, intoki zigacya. Abantu bari kuvuga ngo intoki, ngo tuvuye hano hirya ngo dukarabye, ngo abantu ngo ngese ngo ugenda ngo mu modoka, ngo ugenda ku kinyabiziga se, ngo uwo mwanda ntakuburira, ngo iyo mikorobe ngo ntabura. Iyo mikorobe niyo watera intambwe imwe, ese ubwiwe n'iki? Iyo mikorobe abantu wenda bahuye niyo waba nta n'abantu uhuye nabo, ntiwamenya aho uyikuye. Ushobora no gukora ku kintu ukaba uhise uyandura, kuko no ku kintu umuntu yakoze wayirwaye urandura. Mugerageze mukarabire mwe kuvuga ngo muvuye hano hirya ngo mukarabye, mwubahire na gahunda za leta. Abantu bari kuvuga ngo bavuye guhaha, bagafata udufuka bakadushyira ku binyabiziga byabo, tukirirwa kandi biviriye mu kazi, n'ejo bakongera bakabikoresha. Mwihangane mubireke, mwihangane mubireke, kuko kwirinda n'ubuzima bwawe, kwirinda n'ubuzima bwawe, mugomba kwirinda rero, kuko icya mbere nacyo nuramuka uyanduye ukayandura, uranduza abantu barenga miliyoni. Urumva, bitewe n'ingendo uri mu ugenda ukora, uranduza abantu benshi cyane. Byibura urwo rugendo muri gukora, niba wenda ugiye ahantu humvikana nyine iyo mpamvu izwi, kwa muganga, kujya guhaha, sigamo metero yawe hagati y'undi muntu ukurikiye. No mu ngo aho muri, bundi mwemerewe kuguma mu ngo, musigamo iyo metero, iyo metero, iyo metero. Kandi ibimenyetso bishobora kuba biranga iyo ndwara kandi binayiranga, icya mbere nacyo umuntu aba afite inkorora idashira, aba afite umuriro, amagiripe n'ibicurane. Kandi mubonye uwo muntu uyirwaye, mwahamagara ku 114, na 14, mwahita muhamagara bakabaha ubufasha bwihuse, bahita babaha ubufasha bwihuse cyane. Kandi mugume mu ngo, mugume mu ngo, mugume mu ngo, kuko uragenda uyandure ubure ubuzima bwawe bw'igihe cyose. Kandi noneho se ka kanya gatoya baduhaye ko kwirinda icyo cyorezo kikagabanuka, noneho tugakomeza za gahunda zacu, kuki tutacyemera? Kuki se twafataga umwanya munini turi mu rusengero? Kuki ukumva yuko noneho tutafata uwo mwanya turi mu rugo kugira ngo twirinde? Rega ushobora kugira ukanduza umuryango wose, ukabura urazimye n'abandi bose n'abaturanyi bose ugasanga bararangiye. Mwihangane rero mudufashe, mwihangane rero mudufashe. Abantu bari kuvuga ngo dufite imiti, iyo miti mufite ngo muri mukaraba, nimuyitwereke kuko nanjye ndi kwerekana aha ngaha. Mubikore nyine, ayo mazi yacu muyareke, muyareke rwose kuyakaraba, ariko iyo miti muyikore ntacyo twemere. Iyo miti yica amamikorobe nayo turayemera, ariko nimubikore mwe kuvuga ngo twawisigiye hariya, ngo hano hirya ngo twawisize, mwanga gukora ibintu byemewe. Abantu bari kugenda barwana n'inkeragutabara ziri kubahagarika zibasubiza mu rugo, mwihangane mubireke, mwihangane mubireke. Uriya muntu ni umuntu ugendana na leta kandi ukora ibintu leta yamutegetse, akora ibintu leta yamutegetse. Abantu muri kubahohotera rero mubakubita ngo kuko ngo mubasuzuguye, ngo mubarushe imbaraga, mwihangane ibyo bintu mubireke, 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 mubireke.